Kure mbwira ikintu mu Rwanda twikoreye. Kirida. Ntabwo ari izanyu. Chopstick. Kirida se wazikora wowe? Hafi kabisa. Ntabwo ari kirida. Ntabwo nazo zituruka mu Bushinwa, ariko mu Rwanda zirabikora. Ziva mu Icyo bita mu Rwanda, icyo dukora twebwe, dufite inganda turazi Nguvu ziteranya. Gin, za Nguvu Gin. Nizo kunywa Zo nyine. n'icyuma Ndavuga cy'ikibamba. Ndavuga wenda tuvuge urugero, reba umusore mwiza cyane useka neza nk'imbwa mu gitondo, ufite ishinya nziza cyane, ariko ntabwo nkututse. Burya baravuga ati ngo ikintu cya mbere kigira ishinya nziza kandi ikintu kiseka neza ni imbwa. Kumva ntabwo mwisi imbwa, kandi yaba mwisi imbwa natwe iwacu zirahari, tuba twarazimaze tuzirya. Numva okay, njye umwana w'umukobwa witwa Marine ayiga mu Bufaransa, afite company mu Bufaransa itunganya imisatsi. Kumva nozi Marina azivuga ngo bwana ngo Ufite abana bangahe? Eh? Kandi Abana kigaragara babiri. iduze narayujuje. Afite abana babiri. Umwana wanjye wiga mu Bufaransa Agakipe nka ka Bob Marley. n'umwana wanjye ari kwiga mu Ufite Rwanda. barindwi.